Kwiga Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twiga Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye, ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some. Abana biga mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza ndabasuhuje. Bahaye ikaze muri gahunda ya Twiga Ikinyarwanda kuri radio. Nitwa Theopiste, umwarimu wanyu w'Ikinyarwanda ubafasha kwiga kuri radio. Nizera ko abantu bakuru cyangwa abavandimwe banyu babari hafi kugira ngo babafashe. Niba kandi ntabo muri kumwe, nta kibazo mukurikire kuri radio. Murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza mbaha kugira ngo mubashe kwiga neza. Muriteguye? Ese muribuka ibihekane twize mu isomo riheruka? Vuga mu ijwi riranguruye ibihekane duheruka kwiga niba ubyibuka. Murakoze cyane. Mu isomo riheruka twize kuvuga no kwandika ibihekane nya na nwa. Tugiye kubivugira hamwe. Ndabanza mvuge igihekane hanyuma namwe musubiremo. Reka mbanze mbahe urugero. Igihekane nya. Dusubiremo twese nya. Musubiremo mwenyine. Murakoze cyane. Muri abana beza. Muribuka amagambo twize arimo igihekane nya. Ngaho buri wese navuge mu ijwi riranguruye ijambo rimwe igihekane nya. Murakoze cyane. Amwe mu magambo arimo igihekane nya harimo kunyigira, ikinyeteri, kunyega n'ayandi. Twiga Ikinyarwanda. Ikindi gihekane twize ni nwa. Dusubiremo twese nwa. Musubiremo mwenyine nwa. Murakoze cyane. Muri abanyeshuri beza. Muribuka amagambo twize arimo igihekane nwa. Ngaho buri wese navuge mu ijwi riranguruye ijambo ririmo igihekane nwa. Murakoze cyane. Amwe mu magambo arimo igihekane nwa harimo kunywana, umunywi, urunywero n'ayandi. Ubu noneho uyu munsi tugiye gusoma inkuru nshya. Mu gihe abantu bakuru cyangwa abavandimwe banyu babari hafi bashobora kubafasha, niba kandi ntawe muri kumwe ntugire ikibazo urakurikira. Urasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza ndajya mbaha. Uyu munsi ndabasomera inkuru. Turiga kandi gukoresha amagambo mashya mu nteruro no gusubiza ibibazo byo kumva inkuru. Nkaba mbasaba rero gukurikira mwitonze inkuru nza kubasomera kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo ku nkuru. Muriteguye? Twiga Ikinyarwanda. Babyeyi, inkuru tugiye gusomera abana muri iki kiganiro iboneka mu gitabo cy'umwarimu gikubiyemo inkuru zisomerwa abanyeshuri kiri ku rubuga rwa REB rwitwa e-learning. Niba ubasha kugikuraho, wakireba ukajya ku rupapuro rwa 48 n'urwa 49 tukajyana. Niba utabasha kugikuraho, ntugire ikibazo, urabasha gufasha umwana gukurikira isomo utagifite. Reka twumve aka karirimbo mu gihe mwitegura. Aka numa karite ku nkombe z'iki yaga. Gatera magi, amagi
ndabasomera inkuru. Abana mukunda kumva inkuru? Ni byiza. Inkuru mbasomera uyu munsi yitwa Ababyeyi biyubakiye ishuri. Munsi y'umutwe w'inkuru hari ishusho y'ababyeyi. Ndi kubona kandi abanyeshuri bakoze umurongo imbere y'abantu basa nk'abayobozi b'ishuri. Abana, none se mushingiye ku mutwe w'inkuru yacu ababyeyi biyubakiye ishuri n'igisobanuro cy'amashusho maze kubaha, murakeka ko ari iki inkuru iza kuvugaho? Ngaho bibwira umuntu mukuru muri kumwe, niba kandi ntawe muri kumwe, ubivuge mu ijwi riranguruye. Ni byiza cyane. Ntimuze kwibagirwa rero ibyo mwaketse inkuru iza kuvugaho, kuko tuza kubigarukaho nyuma yo gusoma inkuru yacu. Ngaho mwitegure dutangire. Abana, mbere y'uko mbasomera inkuru, nimukurikira tubanze twige amagambo abiri aza kubafasha kumva neza iyi nkuru. Ijambo rya mbere ni tubungabunge. Reka nsubiremo, tubungabunge. Subiremo twese, tubungabunge. None se abana, muzi iki ijambo tubungabunge risobanura? Ijambo tubungabunge risobanura dufate neza. Reka nkoreshe ijambo tubungabunge mu nteruro. Tubungabunge ibikoresho by'ishuri neza. Abana, mushobora gukora n'interuro iri mu ijambo tubungabunge. Ngaho nimuyikore, muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Niba kandi ntawe muri kumwe, muyivuge mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Nimukurikire twige ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni igorofa. Reka nsubiremo, igorofa. Dusubiremo twese, igorofa. None se abana, muzi iki ijambo igorofa risobanura? Igorofa risobanura inzu yubatse igeretse izindi hejuru. Ngaho nimutege amatwi mbahe urugero rw'interuro iri mu ijambo igorofa. Isomero riri mu igorofa ya mbere. Abanyeshuri, mushobora gukora n'interuro iri mu ijambo igorofa? Ngaho nimuyikore, muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Niba kandi ntawe, muyivuge mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Abana, ngaho nimutege amatwi mbasomere inkuru. Ababyeyi biyubakiye ishuri. Ntwari na Mukantwari ni abana b'impanga. Bamaze kugira imyaka 7, Sempatswe yabagura ibikoresho by'ishuri n'imyambaro mishya, abatangiza ku kigo cy'amashuri abanza cya Ntwaro. Bagezeyo, bakirwa n'umuyobozi w'ikigo Rugema Intwaza. Yahise abereka icyumba kinini cyarimo abandi babyeyi n'abanyeshuri bategereje ko ubuyobozi bw'ikigo bukorana na binama. Bidatinze, Rugema Intwaza barahageze, asaba abari aho ko batangira inama bibwirana. Buri mubyeyi yagiye ahagurutswa akavuga amazina ye, izina ry'umunyeshuri uhiga ndetse akanamwerekana. Barangije, Rugema Intwaza akomeza inama agira ati, murabona ko iki kigo cya Ntwaro gitatswe. Biriya byumba by'ishuri bishyashya mubona na biriya bibuga by'imikino byubatswe n'intwererano twahawe n'ababyeyi barerera hano. Mu minsi ishize hubatswe umuhanda mwiza mu gihe abana bato bazaga ku ishuri bahetswe kubera umuhanda mubi. Ababyeyi bibutswa kandi ko abanyeshuri bagomba kujya babyutswa kare kugira ngo badakererwa ishuri. Rugema Intwaza yatanze umwanya ngo ufite ikibazo wese akibaze.
abari mu nama bose batungurwa no kubona Ntwari atera agatoki hejuru bamuhereza indangururamajwi aravuga ati none se ko nabonye isomero riri hejuru mu igorofa nzajya ngerayo nte kandi ngendera ku mbago abanyeshuri muribuka ikijambo igorofa bisobanura ijambo igorofa risobanura inzu igeretse hejuru y'indi bishatse kuvuga ko isomero ryari hejuru mu nzu igeretse ku yindi reka dukomeze dusome Rugema Intwaza ahita amubwira ati humura rwose uzajya ujya mu isomero bitakugoye kuko iki kigo cyubatswe mu buryo bwa kijyambere hateganyijwe inzira z'abafite ubumuga ku buryo bashobora kugera mu byumba bitandukanye bitabagoye yaboneyeho kubwira ababyeyi baje mu nama ko nta mwana n'umwe ukwiye kuvutswa uburenganzira bwo kwiga ngo nuko afite ubumuga kuko igihugu cyacu giharanira uburezi budaheza abanyeshuri rero bagomba gutozwa gufata neza ibikoresho biri mu kigo birinda kubyangiza ababyeyi nabo bagomba kujya bitabira umuganda kugira ngo tubungabungiye umuhanda hatutangirika maze iterambere ryacu rigasubira inyuma abanyeshuri tubungabunge muribuka icyo bisobanura bisobanura dufate neza ni ukuvuga ko ababyeyi bagomba gufata umuhanda neza mureke dukomeze dusome inama irangiye ababyeyi batemberejwe ikigo cyose berekwa ibyumba bitandukanye bageze mu isomero birebera uko ibitabo bitondetswe ahabugenewe banerekwa aho abanyeshuri basomera basozereza mu cyumba cy'ikoranabuhanga bishimira iterambere ry'ikigo biyemeza kandi kuzajya batanga intwererano igihe cyose bayatse kugira ngo ikigo kirusheho gutera imbere turimo gukurikira isomo ry'ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa kabiri abanyeshuri ubu noneho ngiye kubasomera inkuru ku nshuro ya kabiri kandi nyuma yaho ndaza kubabaza ibibazo ku nkuru ngaho rero nimukurikire kugira ngo bashe gusubiza neza ibibazo mbabaza ababyeyi biyubakiye ishuri Ntwari na Mukantwari ni abana b'impanga bamaze kugira imyaka irindwi Sempatswe yabagura ibikoresho by'ishuri n'imyambaro mishya abatangiza ku kigo cy'amashuri abanza cya Ntwaro bagezeyo bakirwa n'umuyobozi w'ikigo Rugema Intwaza yahise abereka icyumba kinini cyarimo abandi babyeyi n'abanyeshuri bategereje ko ubuyobozi bw'ikigo bukorana na binama bidatinze Rugema Intwaza barahageze asaba baraho ko batangira inama bibwirana buri mubyeyi yagiye ahagurutswa akavuga amazina ye izina ry'umunyeshuri wuhiga ndetse akanamwerekana barangije Rugema Intwaza akomeza inama agira ati murabona ko iki kigo cy'Intwaro gitatswe biriya byumba by'ishuri bishyashya mubona na biriya bibuga by'imikino byubatswe n'intwererano twahawe n'ababyeyi barerera hano mu minsi ishize hubatswe umuhanda mwiza mu gihe abana bato bazaga ku ishuri bahetswe kubera umuhanda mubi ababyeyi bibutswa kandi ko abanyeshuri bagomba kujya babyutswa kare kugira ngo badakererwa ishuri Rugema Intwaza yatanze umwanya ngo ufite ikibazo wese akibaze abari mu nama bose batungurwa no kubona Ntwari atera agatoki hejuru bamuhereza indangururamajwi aravuga ati none se ko nabonye isomero riri hejuru mu igorofa nzajya ngerayo nte kandi ngendera ku mbago Rugema Intwaza ahita amubwira ati humura rwose uzajya ujya mu isomero bitakugoye kuko iki kigo cyubatswe mu buryo bwa kijyambere hateganyijwe inzira z'abafite ubumuga ku buryo bashobora kugera mu byumba bitandukanye bitabagoye yaboneyeho kubwira ababyeyi baje mu nama
ko nta mwana numwe ukwiye kuvutswa uburenganzira bwo kwiga ngo nuko afite ubumuga kuko igihugu cyacu giharanira uburezi budaheza. Abanyeshuri rero bagomba gutozwa gufata neza ibikoresho biri mu kigo birinda kubyangiza. Ababyeyi nabo bagomba kujya bitabira umuganda kugira ngo tubungabungiye umuhanda hatutangirika maze iterambere ryacu rigasubira inyuma. Inama irangiye, ababyeyi batemberejwe ikigo cyose berekwa ibyumba bitandukanye. Bageze mu isomero birebera uko ibitabo bitondetswe ahabugenewe, banerekwa aho abanyeshuri basomera. Basozereza mu cyumba cy'ikoranabuhanga, bishimira iterambere ry'ikigo, biyemeza kandi kuzajya batanga intwererano igihe cyose bayatse kugira ngo ikigo kirusheho gutera imbere. Babyeyi, nimwibuke ko mushobora gufasha abana banyu gusubiramo amasomo mubatiza telefoni hanyuma bagasubiza ibibazo byoherezwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda. Ukanda akanyenyeri rimwe gatatu kane akadirishya hanyuma ugakurikiza amabwiriza. Ahangaha haboneka ibibazo ku banyeshuri bose guhera mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza kugera mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye harimo na TVT. Abana, inkuru mbasomeye yabashimishije? Ese muribuka ibyo mwari mwatekereje inkuru iza kuvuga mbere yuko dutangira gusoma? None se ibyo mwari mwatekereje mwasanze bihura n'ibyo twasomye mu nkuru? Reka turebe niba twumvise neza uko byagenze mu nkuru twasomye. Turasubiza ibibazo byo kumva inkuru. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo Ntwari na Mukantwari bigaga ku kihe kigo? Mutege amatwi ngisubiremo. Ntwari na Mukantwari bigaga ku kihe kigo? Ese ushobora kwibuka igisubizo cy'iki kibazo? Niba wibuka igisubizo, ngaho kibwira umuntu mukuri muri kumwe. Niba ntawe kandi ukivuge mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Ndizera ko mwese mwabonye igisubizo nyacyo. Igisubizo nyacyo ni bigaga ku kigo cya Ntwaro. Mutega amatwi mbabaze ikibazo cya kabiri. Intwererano yubatse ishuri yatanzwe na bande? Reka ngisubiramo. Intwererano yubatse ishuri yatanzwe na bande? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe. Niba kandi ntawe, ukivuge mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Yatanzwe n'ababyeyi. Mutega amatwi mbabaze ikibazo cya gatatu. Ni ukubera iki abana bato bazaga ku ishuri bahetswe? Mureke ngisubiremo. Ni ukubera iki abana bato bazaga ku ishuri bahetswe? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe. Niba kandi ntawe, ukivuge mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Ni ukubera ko umuhanda wari mubi. Abana, ni irihe somo mwakuye mu nkuru twize uyu munsi? Mu nkuru twasomye uyu munsi twizemo ko tugomba kubungabunga ibikoresho by'ishuri twirinda kubyangiza. Abana, byanshimishije cyane uyu munsi kubasomera inkuru ababyeyi biyubakiye ishuri. Mwabyishimiye namwe?
dutega amatwi umukoro. Iyi nkuru dukomeze kuyibwira abo mubana mu rugo, ndetse mubabwire n'iki twigisha. Mukomeze kandi musome izindi nkuru mu bitabo byanyu, musome n'ibindi bitabo mushobora kubona mu rugo iwanyu. Muze gushushanya kandi mudasobwa, hanyuma muyereke umuntu mukuru mubana mu rugo. Ababyeyi namwe, turabakangurira gukomeza gushishikariza abana banyu gukurikira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Mwakoze cyane kwigana natwe, naho ubutaha. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning akadomo REB akadomo rwa, cyangwa kuri YouTube channel yitwa REB e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID Somumenye. Kwiga Ikinyarwanda. Iki cyari ikiganiro Twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye, ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some.